Ubundi iyo umugore cyangwa umusaza ageze mu zabukuru, aba agomba guhama hamwe agasaza neza atari kwanduranya. Ariko kuri uyu nguyu ntabwo ariko byagenze, kuko yasaje yifitiye umuntu akunda. Ubwo aha ngaha bari bamuzanye ku bitaro, maze atangira kuba yakikundanira n'umuganga wari urimo aramuvura. Kumva ubu umuhungu w'aho ngaho yari arimo amufilima ibyo akora n'umuganga, arangije atangira kuba yafunga aho ngaho gake ngo batabona ko yabonye ibyo bari kuvuga. Ubwo yatangiye kuba yahamagara mushiki wiwe, ariko umubwira ati: "Isabelle, uri hehe ko mama batangiye kuba bamufata ku ngufu?" Ubwo umuhungu nawe Ronaldo yari akomeje kuguma aho ngaho. Muri ako kanya Isabelle aba arahageze. Urabona ko ari umukobwa rwose wa vision, ndetse yambaye na twa twenda tugufiya. Ubwo yaje abaza Ronaldo: "Se bimeze bite?" Ubwo Ronaldo yatangiye kuba yamubwira ati: "Mama ahangaha rwose we n'umuganga bakundanye, urwabo rumeze neza." Ubwo Ronaldo ahangaha yari kuvuga ati: "Ibi ni ibiki umukecuru ari gukora?" Ubwo umukobwa Isabelle afunguye abona muganga ari kwita ku murwayi bisanzwe. Ubwo niko kuba yabwira Ronaldo ati: "Nawe ntugapanike ibintu rwose." Ati: "Urabona atari kwita kuri mama?" Ronaldo ati: "We yareba neza." Isabelle yongeye kureba abona muganga ari gusigira utuntu mama tw'utu lipstick ku munwa, amubwira ati: "Ndagukunda, mukecuru." Nawe amubwira ati: "Nta cyagusimbura." Ubwo Isabelle aho ngaho yari ari yatangiye kuba yavuga ati: "Ibi ni ibiki?" Akiri akubitwa n'inkuba abona mama we n'umusore babaye basomana. Ubwo ngubwo Ronaldo aho ngaho nawe yari agifite ubwoba bwa mushiki we bw'ibyo abonye, aramubwira ati: "Sinari nakubwiye?" Ati: "Mama, urukundo, mapenzi imeze nabi maho na muganga." Ubwo sister wiwe Isabelle nawe yatangiye kumubwira ati: "Si ibi bintu umukecuru ari gukora bibahora?" Ubwo Ronaldo niko kuba yamubwira ati: "Si ubu kiriya kiganga ntikiri kwa cyatubeshyera umubyeyi?" Ubwo Isabelle nawe niko kuba yakomeza ati: "Ibi ngibi ntibishoboka, ntabwo byakunda." Mwibutsa kuba wareba niba warakoze subscribe, nuba utarayikora ube wayikora, ndetse ujye no muri comment utubwire uko uri kumva iyi nkuru. Nuba wayishimira uzi kuba wakanda like, kandi wibuke kuba wayisharinga ku nshuti zawe ndetse na bagenzi bawe kugira ngo ube wadufasha. Ubwo ngubwo Ronaldo na Isabelle babaye binjira mu ivuriro mo imbere aho mama wiwe yari arwariye. Ubwo mama atangira kuba yababwira ati: "Bana banjye, mumeze mute?" Ubwo umusore w'umuganga nawe yari ari aho ngaho. Ubwo umukobwa Isabelle nibwo yatangiye kuba yabaza ati: "Mama," ati, "ndabona uri koroherwa," ati: "Se indwara imeze gute?" Ubwo mama nawe niwe yatangiye kuba yababwira ati: "Bana banjye, muhumure, ndaza kuba namera neza mu kanya kari buze, kuko ndumva ari kuba nakira." Ubwo mama yakomeje aganiriza abana biwe ababwira ati: "Se mu rugo ubundi ni amahoro?" Ati: "Se muherutse kuvugana na papa wanyu ra?" Ubwo Isabella yatangiye kuba yamubwira ati: "Papa ahubwo aherutse kutubaza ukuntu umeze." Rodrigue amubwira ati: "Ahubwo aragukumbuye." Uwo musore yari ari aho ngaho nawe ari kuba yakumva ibyo wari kuvugira aho ngaho, ariko akomeje atuje acecetse, ubona ko ari umusore uzi ibyo ari gukora. Ubwo Isabella yatangiye kuba yabwira mama we ati: "Se ibi bitaro uzabivamo ryari?" Ubwo mama yatangiye kuba yamubwira ati: "Ahubwo nakuyemo umugabo muri ibi bitaro," ati: "kandi vuba aha ngaha ndabona tugiye no kuba tuzashakana." Ko gutangira kuba babwirana amagambo y'urukundo, ako kanya umusore aba atangiye kugotomera nyina w'abana bari aho ngaho. Isabella ari kuvuga ati: "Mama, reka sigaho." Mama ari kubabwira ati: "Bana banjye, murakuze, nanjye ngomba gushaka umuntu uzanyitaho igihe muzaba mutari mu rugo." Ubwo Rodrigue niko kubwira Isabella ati: "Turi abantu bakuru, tube twasohoka dutange umwanya." Ubwo ngubwo barasohotse aho ngaho, basiga mama wabo n'umuganga mo aho ngaho mu ivuriro. Rodrigue ari kubwira Isabella ati: "Se ibi bintu noneho turabivuga gutera?" Ati: "Se ubu abantu bazavuga ngo iki nibumva ngo mama yazanye undi mugabo?" Ati: "Noneho w'umusore kamemu." Ubwo Isabelle na Ronaldo aho ngaho bagumye aho ngaho byabacanze. Isabelle ari kubwira musaza we ati: "Se ibi ngibi noneho bizavugwa hehera?" Ati: "Ko nashimye ko batandukanye na mama." Mama na papa batandukanye ntihagire ikintu kivugwa cyane. Ati ubu ngibi bizavugwa he ko mama yagiye, igihe yari amaze mu bitaro yabashije kuba yakundana na muganga wiwe? Ubwo Ronaldo atangira kuba yamubwira ati tugomba gushaka umupangu twakora, mama tukaba twamutandukanya nawe. Isabella ati tekereza vuba ariko. Ronaldo nawe akamubwira ati ndi gutekereza, ariko nawe bitwaze gake. Ubwo bakiri aho ngaho, uwo twakita nk'umugabo wa mama wiwe cyangwa se muganga aba yasohoka aho ngaho mu bitaro aho yari ari. Ubwo Ronaldo yatangiye kuba yamubwira ati se mama ameze gute? Isabelle we yari yifitiye umushiha n'intuza, ari kumubwira ati se buriya wowe urabona utari kubeshya mama, buriya uramukundara? Ubwo bombi babiri batangiye kumwiha, muganga arababwira ati njye ni kuba narikundaniye na mama wanyu nta kibazo kibirimo, kandi ndakeka nta kibazo kiza kuba cyahaba usibye mwebwe muri kubigira ibikomeye. Ubwo muganga akomeza kuba yabumvisha, ababwira uburyo ki akundamo mama wabo kandi azamwitaho. Arababwira ati ahubwo mwewe mutuze murebe, ntabwo muramenya icyo urukundo icyo ari cyo. Ati kandi mbaye mbasuhuje ndetse n'abasezera, mbaye ngiye, musigare mwita kuri mama wanyu, mube mwana muvugisha nuba mumushaka. Ubwo Ronaldo ndetse na Isabelle bongeye gusigarana aho ngaho ari babiri. Ronaldo akomeza kubwira Isabelle ati se noneho ibi ngibi turabikemura gute, turazibandwa tuzerekeza hehe? Ubwo Isabelle niko kuba yabwira Ronaldo ati ndabona wowe byakunaniye, hama hamwe urebe. Ubwo Isabelle niko kuba yaza impande ya muganga atangira kwishinura. Ubwo yatangiye kuba yabwira muganga ati gute umukecuru ungana kuriya abona undi mugabo, njyewe umwana we ntarabona umugabo? Ubwo ngubwo yatangiye kuba yakikaraga triceps imbere ya ntuza ya muganga. Muganga nawe niko guhaguruka, arangije aza yamwegera, yegera hirya ngo babe baganira we na Isabelle. Ubwo ngubwo batangiye kuba babafilima aho ngaho, kumbe ni Ronaldo wari uri kuba yabafata agakamu agira ngo afate akavidewo bagaragaze ko muganga adakunda mama wabo. Ubwo ngubwo Isabelle yatangiye kuba yareshyareshya muganga, amubwira ati se muganga, ati urabona njye ntari mwiza, hari icyo ntwaye meze nk'uriya mukecuru? Ubwo ngubwo niko yari ari kuba yaseka, atangira kuba yakegera muganga. Muganga akomeza kwifatira amaboko mu mufuka, ubona ko ntacyo bimubwiye. Ubwo ngubwo Leonardo ku ruhande nawe yakomeje afilima ibiri kubera aho ngaho, bigaragara ko muganga ari gukomeza kuba yakiyama umukobwa. Ubwo umukobwa yakomeje kuba yamubwira ati se kuri kunyiyama bite? Ati nanjye nagushimisha nk'uko umukecuru abikora. Ati se urabona afite ikintu ntafite? Ubwo muganga yatangiye kuba yamubwira ati ariko ngiye nkunda mama wawe, ntabwo nkunda wowe. Ubwo Leonardo aho yari ari gufilima yari yumiwe n'amagambo muganga ari gukoresha, amubwira ati nababwiye ati muracyari abana, ntabwo muzi urukundo rwa nyarwo. Ubwo umukobwa yakomeje kuba yamubwira ati se wowe wanyigisha kuba namenya urwo rukundo rwa nyarwo icyo ari cyo? Ati kandi ntabwo mbishaka. Umukobwa aramubwira ati se icyo ushaka ndaza kuba nakigukorera, ariko unyereke urwo rukundo. Umukobwa yakomeje abwira muganga ati erega ibyo mukecuru agukorera nabikora. Umusore aramubwira ati ariko ngewe n'uriya mukecuru turakundana. Ati kandi kuva yaza ahangaha cyangwa se yarwarira ahangaha nta kosa yigeze ankorera. Ubwo ngubwo bari bakirimo baratongana, imipango yabo iri gupfa, Leonardo nawe ari gukomeza kuba yakamera aho ngaho. Muganga akomeza abwira umukobwa ati ngewe ntabwo naca mama wawe inyuma, ati ndamukunda ikirenzeho. Ubwo umukobwa yavuze ati ibyo twari turimo birapfuye. Ubwo muri ako kanya muganga akimara kugenda, Ronaldo yaje yiruka. Umukobwa Isabella aramubwira ati ibyo turimo ntabwo byakunda, ati kuba twatandukanye muganga na mama ntabwo byabasha kuba byakunda, ati ahubwo tugende dushyire umutima hamwe tureke abandi bana bikundanire. Ntabwo bari bazi ko ari abakecuru n'abasaza, bo babitaga abana kubera ibyo bari barimo n'imyaka bari barimo. Ubwo umukobwa yatangiye kuba yafata telefone ya Leonardo, ati ubundi zana ndebe video wafashe ko nta kintu twakuramo. Muri ako kanya atangira kuba yahamagara. Ubwo yari ari kuba yahamagara papa wabo, amubwira ati se papa umeze gute? Ati ntabwo ukituvugisha, waratwanze. Ati: "Dore ntugisura na mama kandi aracyari ku bitaro." Ubwo muri ako kanya papa wabo niko kubabwira ati: "Bana banjye, murindire ndaje." Ubwo yaje ari kubasuhuza ababaza ati: "Se mumeze mute?" Ati: "Muhamwe hamwe, mama wanyu araza kuba yakira." Ubwo ngubwo beretse papa wabo ahantu mama wabo aryamye. Papa wabo niko kuba yakinjira avuga ati: "Mariyamu, umugore wanjye, umeze ute?" Ubwo Mariyamu nawe yatangiye kubwira muzehe ati: "Rodirigeze," ati: "Amakuru y'iminsi irako tutari duherukanye?" Ubwo Rodirigeze yaje abwira Mariyamu ati: "Nta bwenge ufite, utangiye gukundana na muganga aka kanya, uje kuba waza ku bitaro kuharwarira." Ati: "Se ibi ngibi noneho ndabyita gute?" Ubwo Mariyamu yatangiye kuba yabwira Rodirigeze ati: "Buriya niba ari abana bawe bakunteje." Ubwo Rodirigeze atangira kuba yamubwira ati: "Se waretse ibyo urimo?" Mariyamu aramubwira ati: "Se kandi wese twasozanyije ra?" Ati: "Kandi ikindi, ubu ni ubuzima bwanjye, ntabwo bikikureba." Ubwo Rodirigeze yarumiwe, aramubwira ati: "Mariyamu, ntabwo ari uko nari nkuzi, kubera iki wahindutse?" Mariyamu aramubwira ati: "Ujya kunsiga se wumvaga nsigaranye nande?" Ati: "Wumvaga bizagenda gute ko wari ugiye gutangira ubuzima bwawe?" Ubwo Rodirigeze niko kuba yamubwira ati: "Mariyamu, rekana n'uriya musore, ntabwo aribyo, uri kwitesha agaciro." Ubwo ngubwo Isabelle nawe yatangiye kuba yabwira papa wiwe ati: "Ariko papa, wamwumvisha, si ngombwa ngo wongere kuba wadusiga, kuko natwe ntabwo dushaka ko abana n'uriya musore, byaba ari igisebo ku muryango pe." Ubwo ngubwo muzehe Rodirigeze yabonye umugore we atari kumwumva. Ubwo abana nabo basigara aho ngaho bari kuvuga ati: "Si ibi noneho turabibara gute?" Ubwo mama wabo niko gukomeza kubabwira ati: "Bana banjye, muhame hamwe, njye n'uriya musore turakundana." Ubwo abana nabo bumvishe ibyo mama wabo ari kubabwira, batangira kuba bakikiriza. Isabella amubwira ati: "Ariko mama, ntabwo byari bikwiye, dore urashaje." Mama wabo arababwira ati: "Ariko bana banjye, urukundo ntirugira limite." Ati: "Igihe cyose wakundana, apfa kuba ugihumeka." Ubwo ngubwo Ronaldo we yari yatunguwe n'amagambo mama we akomeza kuvuga. Isabella akomeza kumubwira ati: "Ariko mama, ntabwo byakagombye kugenda gutyo." Ubwo mama wabo agakomeza akababwira ati: "Bana banjye, mutuze, igihe muzaba mudahari uriya musore azabasha kuba yanyitaho, kandi murabibona n'ubu ngubu yatangiye kuba yafata inshingano tukiri aha ngaha." Ubwo ngubwo Isabelle na Ronaldo bakomeza kurebana. Isabelle akomeza kwivugira mu mutima ati: "Banza turi kwivanga mu rukundo rwa mama kandi ari urwa nyarwo." Ubwo mama wabo nawe yasigaye aho ngaho aba yaryama araruhuka. Muri ako kanya Isabelle na Rodriguez, nako na Leonardo, baba bagaruka bazaniye ibiryo mama wabo. Ubwo mama wabo yari ari kubabwira ati: "Ndumva mfite isereri." Ati: "Ntabwo meze neza, ndi gutekereza cyane, muhamagare muganga abashe kuba yaza kuba yanyiwe akongera kunyitaho." Ubwo Leonardo yatangiye kuba yafata inshingano, aba arita kuri mama wiwe ubwo muganga atari ari aho hafi. Ubwo ngubwo mama wabo nibwo ko yakomeje kubabwira ati: "Bana banjye, mwikomeza kumpangayikira, mukomeze gutuzamo, nta kintu kiri buze kumbaho, kandi njye n'uriya musore turakundana." Ubwo ako kanya muganga nawe cyangwa se wabo yabashije kuba yakinjira mu bitaro ari kuvuga ati: "Yo chérie, umeze ute?" Ati: "Nari mpuzemo gakeya." Ubwo nibwo yatangiye kuba yamukoraho, abona umumama atari kwinyeganyeza. Ubwo Isabelle nawe aho ngaho yari yatangiye kugira ubwoba. Ubwo muganga nawe akomeza kuganiriza mama wabo amubwira ati: "Uraza kumera neza, nta cyiza kukubaho." Ubwo wabonaga ko n'umusore wari uri aho ngaho, Samu, ari we muganga yababaye, ababajwe na condition uwo twakwita nka mama wa Ronaldo cyangwa se umugore we yari arimo. Ubwo ngubwo yakomeje kuba yamwitaho aho ngaho, abwira abana ati: "Ntimwongere kumubwira ibiganiro bimuca intege, dore akeneye kuba yaruhuka, kandi muze kumuha akanya gahagije yongere atekereze, ubwonko bujye kuba bwajya ku gihe." Ubwo ngubwo Isabelle yatangiye kuba yamubwira ati: "Stress afite niwe uri kuzitera cyangwa se wowe?" Ubwo muganga yakomeje kuba yamubwira ati: "Namwe ubwanyu muri stress." Ati: "Ubundi mwabwira amagambo umurwayi mukumva ko ari buze kuba ari muri condition imeze gute?" Ati: "Ubundi umurwayi niba ari ku bitaro. Aba agomba kuba yatungwa n'imiti ari guhabwa na muganga. Ati: "Se mwebwe buriya muri gukomeza kuba mwamuhagata?" Ati: "Murumva mutari kumwongerera stress na kamere?" Ubwo muganga niko gukomeza kwiganiriza umugore wiwe cyangwa se chérie wiwe, nubwo yari asa n'asinziriye ari kumva neza ko umutima uri gutera, niko kuba yamuryamaho. Ubwo umugore nawe ahita akanguka, atangira kuba yamubwira ati: "Se chérie," ati, "uri ahangaha?" Ati: "Ntabwo nari nzi ko nkunda gutya." Ubwo ngubwo umukecuru yarahagurutse n'amarira menshi yamurenze, ari kuvuga ati: "Ntabwo nari nzi ko nazongera kubona umuntu nkunda nyuma y'uko nari ntandukanye na Rodriguez, umugabo wanjye, ndetse akaba na papa w'abana banjye." Ubwo Samu niko kuba yamuhobera, ambwira ati: "Ese aba bana bawe kuki batanshaka kandi twikundanira?" Ati: "Ubundi baturekeye amahoro yacu." Ubwo ngubwo niko kuba yabwira abana ati: "Ni ukuri nkunda mama wanyu kandi ndamukunda by'ukuri." Ubwo Isabelle na Leonardo bakomeje kuba bareba urukundo ruri aho ngaho. Ubwo Leonardo we yari yumiwe n'ibyo ari kureba. Ubwo umukobwa na Leonardo yatangiye kuba yabwira muganga ati: "Mama, ntabwo tuzongera kuba twakivanga mu buzima bwanyu." Ati: "Mugende muba mwakikundanira." Ati: "Kandi muzabane mwumve mwishimye." Ubwo niko kuba babahobera. Haciye igihe mama wabo akize, aza kuba yava mu bitaro, ndetse yaje kuba yashyingiranwa na wa musore wacu muganga. Baratwereka Isabelle yari aje kuba yasura mama wiwe mu rugo rushya yari atuyemo. Ubwo ngubwo yari ari kumwe na Leonardo, umuhungu wiwe, ndetse akaba n'imfura ye. Ubwo mama we yongeye kwishima nyuma y'igihe yari amaze atabana na papa w'abana, ndetse n'abana bageze aho bishimira kuba bishimiye kuba mama wabo yakongera kubona umugabo, ndetse akabaho yishimye mu buzima yari asigaje. Ubwo ngubwo umusore nawe Sam ahangaha muganga yakomeje ababwira inkuru y'ubuzima bwabo bw'urukundo, ukuntu yatangiye na mama wabo, ababwira ati: "Bana banjye," ati, "ubu ngubu umeze neza, ameranye neza na Sam hano mu rugo," ati, "kandi namwe nizere ko mwishimye." Ubwo abana nabo si bari bakiba mu rugo, bari baragiye gutangira ubuzima bwabo. Ubwo batangiye kuba batembera aho ngaho. Ndakwibutsa kuba wakora subscribe, like, share and comment.